何？はあ？Umuji ejo ndirahe mwitu yanje ndamubwira ngo ahinkire mu rudodo mane hakiramo ikidodo cy'umutuku kandi urabona ari ndashaka kugurwa umweru ndashaka kurunguru kuruzengurutsa rwose ahangana no aboro hano rebe mane ukiri wakadodo kubye kimwana n'injya kumureba nkamba ikano gakeci atazabibona bro ngomba bari renda gukubita sengsa zombi zose urumva ariko mane cyangwa cyanya cyo kuryo nzajya nyivara bana kavuga ati cyokoze inkweto yaramenze akite ariko buri nakureze nabaze mwitegereza akantu umutundo uri kuvugisha ngo umwana ibikinga arakubonaga guseka nabonye ari igicucu sorry uri umuntu w'umugabo uyange ndi igicucu uri umuntu w'umugabo ndasubira ni genda oya ndaze kudodera mwigiza abahanga bakoze niyo mbi sensa nayo ngayo ongera ho des oya ni sensa bro ariko imyaka 5 nigiye wa kudoda bakoze niyo mwigiza iki sensa nayo basa ngira ho senkaniye bomba umva Murere yumweto sex ndayakuhereza none ongereka mbe ngiye ncomoda. Ngiye wose nkane bo. Ngiye asinjya no hejuru. Nayo ngari sex rago. Uso yarenze. Ariko irangije. Nisa gutara. Na bene wongera ko. Oya nayo ngayo mane. Nayo ngayo. Ahubwo reka mbe ncomotse. None ngiye nduze kubita baka mukanya ngiye kureba cyane nifunze n'iki n'iki. Umva ni kuma white gusa. Uyihanagurire ku cyangwa cya danje bro. Ku buryo kinini ibona nayo ndivuga turi mu niga. Niki rase bunurongera ija. Ndakongereraho ibicwa. Ariko nyine umurere inkweto fresh nitsa gutarayirangiza leta nigendera inkweto zanjye zijyana square narebere kanze kore boss giye kureba umwana ubyibuke ugite uyihanagure fresh umva bro uyihanagure fresh ndagakora neza ko byizanyongeza cyane cyane iyi ngiyi ni buryo kitazagara iyi ngiyi mfite gahunda n'umwana ndi gutereta humura rwose neza humura imyaka 5 nayigiwe mu mwiga kudoda nta kibazo uyirinde kwishyira mu ivumbi cyangwa wasigitireka kwa envelope cyangwa kugikapa undi nige mu coordinate hano bene sawa sawa rero ubikore fresh man ndabikora ndaya kongereraho nari bindabikora umva kakano nakubwiye umva kubwenge wala umva kuburyo kuma white ndivuze ko wankwambare ni mugoro biroze ko ari umuti rebi cyangwa imba magazi akorere bi cyangwa imbe magazi korode niyo turi kumwe wowe turi kumwe fresh fresh yo kanya mukanya ga dore muzigo Ha. Ani korere baro ya abana. Kira Jehova gira. Yesu. Yesu, uyu boyo liwe. Wait till you see the No.
아, 오, 에, 오, 은근 하는 거지. 에고티. 아, 이래 간 내이지. 아, sister. 에, 왜 반이 다녀니? 니제 무치로 무리 가리치에 나투라 투스코 수레바 닌제 니쿠트코 바치샤. 니테타즈 코 수레바. 아, 노네 ndakubonye nari ndi muri Bugari ha itanye parikanye hereza mu petite chérie janire kuko nari mbonye umukobwa mwiza nkawe okay eh ninjye mukire hano muri ikaritsiye ha chombe dikwetu nakunze eh giketu yaramenze bakiti cyangwe ya icyangwe z'icyari cyo iyi nayo guza amadorari 500 iyo ni nuko ntabwo nafirayisape ah wowe bakwitande Aleni, Aleni. Witwa neza cyane. Witwa neza cyane. Nange zambira nyina bakece nka. Kece nk'iyi ngiye. Kece nzayikugurira. Ariko nza kugura ni modoka. Aho nabibonye ko ngenda n'amaguru. Ejo nza gutangira commande muri Dubai ku nganda bakuzanira ikece. Hamwe ni modoka nshasha. Ujye ugendamo. Urumunyamahirwe umunagushyize mu mutima bari mu mutima nabashyize mu bihaha ha banyitanyo ninije mukire wahanga okay ha ninjewe ninjewe nje ndu mukiri nahangaha nje banyitanyo ni iyi keki yaramenze cyane nayiguza amadorari 500 ha nje banyitanyo ni yo gutora keci yanjye ngo nzayikorodoniye yayirangije ubu ngubu bro nundi se korodoniye nari nje gutora za nkweto dore isaha zirageze dore vuba vuba tugende zimwe dore wamburara none inkweto yanjye rero yapfaye kanyambariye mirongo jewe ndi umukire hano baranzi sheri ari kumbeshera uyu mugabo urabona yabona amafaranga uguze ino nkweto murebe ukuntu amaze mbabarira reka umakamera ni wenyine ntago umuntu jewe banyu jewe hano hose baranzi iki ni igikorodoni izi nkweto kandi arize jewe ndi umukire sheri uyu mutipe ari kukubesha iki mukamani tujye numereza ibya jewe ndi umukire umukire banyita nyoni njye umukire umukire se wese ni njye bita nyoni ntago 40 zahage zikurimo naziguza amadorari 500 ariko njyewe ndi umukire shimu babizi uyu muhungu amadorari 500 ayavana he iki ni igikorodoniye ndi umukire hano hose baranze banyita nyoni ndebera uko gisa njyewe ndi nyoni hano itukuramo mani kuramo inkweto yanjye vuba fobo babarira nakubwira nakore ukeshe urudodo nagura kubwira ngo uyivane 40 zanjye yee bye bye wallahi jewe ndi umukire none se we yahuriye inkweto zawe uyu ni umukorodoni nazi musigiye ngo azimure ufite gahunda mukanya saa munani isaha zirageze njye kumureba aca agenda jere abantu bose baranyanga hano njyewe ndi umukire barusha umukire kuramo umva situvugana byinshi kuramo 40 zanjye kuramo 40 kumwaga se kuramo 40 zanjye 40 yawe kuramo 40 yakubwiye ngo nk'uyu afite amafaranga rwose ni umukorodoniye iki ni igikorodoni nta muntu akizi kandi yarambwiye ngo yiguze amadorari 500 jyewe ndi umukire ndi umukire amafaranga ibihumbi umva nkuramo 40 yandikira umuvugana nawe uwaceceka nkuramo inkweto muriyemo inkweto ese koko rero utagiye kugira ubwoba ubundi ubwoba bwiki seri njyewe ndi umukire ari kumbeshera abantu bano bose baranyanga wari umukire w'umukorodoniye hano hepfo wari korodoniye muzima nkuramo 40 reka ugikanura nk'ikiyarwanda abantu bose baranyanga hano bose baranyanga bose baranyanga n'uyu nguyu aranyanga inkweto zanjye nkuramo bose baranyanga hano mbarusha ubukire ese mpari ubundi ibi ntibikimuye shuwa izi nkweto ni izawe izi nkweto ni izanjye nzimusigiye amubwira ati ndaje ariko aratanga natangara impamvu mba nuri kumwe n'umwana mwiza nk'uyu nguyu inkweto zanjye nizo ziri kugukorera akazi kandi njye yananumbirije n'imodoka hanze uyu nguyu gutumira uyu kuramo inkweto zanjye nziko kuremo kuramo 40 zanjye kuramo 40 zanjye jyewe ndi umukire izi nkweto ntabwo ari izawe kuramo 40 zanjye izi nkweto naraziguze amafaranga amadorari 500 nyine ngiye gutya yo mpande
kuramo 40 nguramo inkweto ase mu 40 naya pamwe nguramo inkweto inkwave sha tufite mu rugo sumbere je byiri nazo ziba munsi gitande mu 49 yavane ah no bakwa ni wote zaba zishanye mane mera zinkweto zanje n'umukobwa dore ndamuguteje mu zime mane varuza uretse mane nge kunyara oya umva urumva itonde imamiro reka mane nge kunyara we reka mane nge mamiro gune zanje mamiro gune zanje mamiro gune zanje bro mane nge kunyara mamiro gune run Reka nje kunyara we reka ndeje kunyara reka ndeje kunyara we ah it's boy nyoni mwibikome kuri ku subscribe kuri Slim Jesus Entertainment ariko ikimba baje ni kimba bazitwaye patwije phone bazijyanye bashabazitwaye bakristo bavandimwe nubwo tutazi uburyo tuzongera kwa prodinga phone zacu bazijyanye inyana yimbwa sha bazijyanye ariko mwiruke mukore subscribe kuri Slim Jesus Entertainment mana we nibakiwe nibakirwa gukora like subscribe kuri Slim Jesus Entertainment impamvu uri kubivuga gute entertainment na telefone yabigize bajyana bazitwaye bazijyanye yange ndayifite izanyo bazitwaye yola banyita nyoni hirwa prince nago yize hirwa prince mwibuke mukore subscribe kuri Slim Jesus Entertainment mukomeze gukurikirana video zacu n'amakuru agezweho murakoze nanje mbabwire ibintu by'ingenzi buri kuwa kane niwibagirwa kuba witeguye kureba ibyiza Slim Jesus Entertainment iba jeza ho guturuka muri nyoni comedy fans squishy twatwibuki bazijyanye.